Rayon Sport rero yo yakiraga rutayizamu mu winguca ku ruhande birumvikana ni nyongera nyine nyuma ko Robert Nyavuga ati nkeneye abakinyi basatira ko byanagaragaraga ko babakeneye ku munsi w'ejo rero mu ijoro nabonye witwa Dirie ariwe wagiye kumwakira bakiraga uyu mukinnyi Azizi Kulanya ariko numvaga witwa ntuza kabya cyane wa Siri ngo ni igikinnyi ngo gikaze ngo gikane amubwi wa Siri wa mwana we ko tutari twamubona none Siri nawe nyine reka rikokereze ni wari kokereje gakeya bazabigarura natawufunga wowe ni umukozi wa rero rigomba kukokereza ikipe ngaruka njye mufata ngo umuntu wese ubona mushahara afite akantu kose ko kuvuga ajya avuga njyewe nta kibazo kibazo we ni ukuvuga ugiye kuvuga abandi wavuze iby'ikipe yawe ukareka kuvuga ibyo abandi ubwo nawe ikibuga kizamusubiza nibatawufunga nka biriya bya Jangwani ngo tipolisi ni uguca hejuru utabwo mushakire mikoro z'abanyamakuru jyewe ubwo rero uyu Kulanyambo bigaragara statistike z'uyu ntabwo ari umukinnyi ukomeye watari byagaragaye keretse wenda n'ibibi byo mu kibuga ariko ntabwo palmarès n'ibyo yakoze uyazize Kulanya bimwerekana nk'umukinnyi wahatari ariko nanone ikibuga kigira ibindi uyu rutayizamu rero ubwo cyangwa se umuwinga Azizi Kulanya muri 2022 sezo yose yatsinze igitego kimwe sibyo sezo ya 2023 yatsinze ibitego bibiri sezo yari itaratangira urumva ari ruhunga izamuse urumva akaba ari umuwinga wakinaga ikipe ya Koto Sport niko ko numva ari rutahizamu ari ruhunga yabonaga iminota yo gukina ko numva ari ruhunga izamu ahubwo atari rutahizamu kaba rero Azizi Kulanya ese waba utahizamu ugatsinda igitego kimwe muri sezo yose ese wagiye rutashaka ibitego arije bibura sharunida bitewe na champion na kinamo hanyuma se cyakira utahizamu kindi Robert Nyashaka ngo cyo kigitsinda ibitego cyo kibimeze azakinisha abariye ariko uyu nawe ngo aramuzi uyu ngo aramuzi ba agenti be bari ngo harimo akaboko cyane ko bamubwiye uyu n'aba agenti be urumva ba agenti be nibo bamuhaga umukinnyi Rayon Sports amakuru mfite rero ngo aramubwiye ati urahitamo umwe niba ari umuwinga cyangwa umwataka bijyanye no kubushobozi bumeze uyu ngo yaramushimbye nyine ngo ati muzamurwarizaho ariko umuwinga mumuzane ari nka wagomba guhitamo umuhitiyemo wagomba guhitamo rutayizamu uya Charles Barry kandi yavuze ko azamurwa ye nagomba guhitamo nimero 9 na nimero 7 ibyo bya 7 akajya hengeka yo bubaharuna bamuhire Keva ishyiraho bayi Fisto kagura rutayizamu rutayizamu barabuze barahinga mu Rwanda rege bagura za ijana se nkane none se nyina urawe yarayafite se shahura kimwe yakoze ko nabaguzwe 80 batari gukina none se ntago ubibona Yes ubwo rero yahageze Rayon Sports yo no gukomeza imyitegura itegura shampiyona nta kindi gishya kwa gatandatu Marine ku musoko wa gatandatu aha ngo rero nibyo kuri Kigali kwa gatanu hariya shampiyona yatangira kuwa kane kasogeza bikina nande kwa kane nibwo shampiyona izatangira oya reka tubabwire mbere yuko dutaruka gasogi ikipe kwa kane gorilla zakina na Vizio Bugesera n'Amagaju Mukura na Gasogi ibutare kabisa Mukura ya Mukura ubu ntizabifite agahinda mu masora ngira ngo mutangazaje ubwo ikigiye gukurikira no gutegura iyo mikino ya umukino ya za mibiri iri imbere ariko igiye kuyitegura bitameze neza hajya bazakina kwa gatandatu 17 ryari ku cyumweru kwa gatandatu kabisa ngo nabantu bo abaho bazayirebera ni kuri Esperanza ngo umubare w'abari bufata imodoka ko wagabanutse hamwe ngo babivuyemo barimo barayoyo Novic byose yose ni Dariko aya bajye kwishyigikira kwitwaza Dariko Novic uzagenda urugendo uzitongana inzira yose ariko rero amakuru hari abakinnyi abanyamahanga ngo ntabwo bishimye bamwe batangiye gusaba gusesa bishimye aravuga bati twe dufite ikipe zidushaka none ngo mwatuzanye kurya benshi izi ariko ubundi reka mubaze ngiye force nyuko ari byo abantu murambabwira kandi bakanga kumva ubundi ikipe ya kane muri mu rutaniye itani hehe n'Amagaju
none champion muri Mauritania yirebe ndibwo ari na Diboniya niyo muri Mauritania yirebe nija matsinda yawo yeruka matsinda yamuri ko niyo yonyine none zaragiye yo ni nko none seriyo yo ntiyagiye yo sharon dasirika kuvu champion muri Mauritania yirebe nino urashaka kugira ngo gereke umukinyi waho urumva nakidasanzwe ni nka ukavuga uti nuwa Asante Kotoko nayo ntabwo igikomeye. Asante Kotoko se saba betinzi saba ubwo naziriya penalty ngewe na fixing wa wese mutoza kutamureba uko ashora. Ziriya penalty yabo wa police naba. Wese wa mutoza se wese kutamureba. Usubira kuri article yawe ngo fixing ni gato. Wese mutoza wa kutamureba ushaka gushangana kwa betting a draw. Draw se wese. No muri za service burya nabonye. Arabiringaniza. Wena mica na goro muzi na kuziruze. Igiye kwitegurira zamu mu mwuko utari mwiza. Wowe ahubwo baza arebe neza uno mutoza niba nahuriye na mico cyakuzangira icyambere cyo abagubyuka mico cyangwa gutwara ikipe mu barabanya abanya Nigeria bo bararubiye ku buryo bukomeye mu fixing nyine mico yashatse gutwara ikipe mu barabu abegara mu vugo mico yajyanye ikipe mu Rwanda muri Nigeria ajyana mu manager umanager azagabanya abakinnyi amafaranga none se Alfred yaje kumenya ikipe ariye bine ubwo mutoza fixing ari bamuzaniye abakinnyi ba fixing kare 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 niwe wa mbere abakinnyi ba fixing bazanye mu mutoza fixing zarashite ba manager ba ubiki giye bisamba ariko abakinyi nabo bagarukeho abakinyi baguzwe nabo niyo bajye mu kibuga tubatubura cyane oya nibajye mu kibuga tubatuke abagiyemo bakoze iki oya bagiyemo se minota ingahe ikipe yari iryamye uranyica wowe nakubwira ndazi byihorere abakinyi ngo barubiye uyu mutoza ni barubiye none ndabaravuga bati jewe abanya Nigeria nibo bavuze bati ibyo amategeko yanyu nitwa tunabize tari ku mutoza ari kudushyira pembene ibyo bya physique twari tugemera twe turazifite bavuye muri champion ejo bwo urumva bavuga bati twebwe twakinaga urambira uwo Chedebere watwaye igikombe cya champion ni mutoza sarabanga baziranye hehe ko ari none nze niba yakoze systems abantu bazi nicyo ngo ari kapere igiza ni umutoza nawe wenda ashaka kutagira uruhare ijana ku ijana ariko bafatikanye mu byo kugura abakinnyi kandi atabaza baziye siwa muri Afrika oya nawajinama ababwira ati nyine uzaba manager kuri uyu mwanya uzaba manager babaje apeli sibyo bakibiza oya ku mutoza CV yira kandi nkubwira management ye yarababwiye barabwiye ati mwashaka abakinyi bo kugura ati mufite amafaranga gaya bapeli yavuga bagahita baseka ngo ati songo ya abo bagurwe mu kiri urumva yarababwiye ati aziziki bahita muhamagara ko kanya bicaranye ara kuri hotel barambwiye ati aziziki ntagwe na politike yanyu urumva n'izina ry'ikipe yanyu ni yakomira kuzamo niko aziziki yahita ababwira ku kanya urumva agira mwamuvita ameza ati abakabereka abakinnyi muri za France biri mu giciro bakabwira ati abo ntibakwemera kuzamo nibo tumanaje ni uvuga ngo rero kugura bari kibanda kibanda se wowe tsinzi wowe utagaje nawe uzana umutoza namwikirisha ah mukini ya ubi wore ntabwo se wabiretse wo mubonye hariya uwo mutoza wange nsenza ariko se ronda se rose wowe nawe unuvuze ati abanya Serbia nabo tujye tubatema no na bafixing bazanye umutoza fixing ufite n'abakinnyi nabo bagakora abakinnyi bawe nawe penalty ramp ya kubita fata patience ndeka nkugaburira no ya penalty nta muhanga bazi bajye bazita noze beka muri geze kuyitera bakarenga ndabuze ati reka nyeza muri ka mugaburira penalty je ya penalty bise dusoza rero kuri super coupe uri musaza kuri Congo ya chipe ya umukongo manukira muri Leda Rose yirasa bwa mbere bavuga ati yariye katwumva angaha muhajiri akurikirwe na president federation bari ufite byinshi byo kumubaza nari nabukereye ibaze kugira ngo manuke sinabiherukaga ubwoba bwari ariko nari nabukereye ntagenda n'umubona unga sina nabikubwiye ariko twiciwe n'aba ariko nawe yanaferwa fana yitegura nabo akavuye ahubwo tuzaza nabyo kugaruka aho dusozamo umutoza nka kuriya twari twahize uretse nabyo reka tubumve Leonidas bashyizeho amategeko agenga abatoza kuzajya batanga interi sibyo ibi ni ibintu bifungura umwaka w'imikino sibyo niba mutateguye press conference ahiza kubera abanyamakuru bazimbinga nibande ni Ferwafa nabo n'abagenzi bawe ba Bremingen ariko na Ferwafa bajya kuzana ntuza ziki wa bajya kuzana bishimye wishimye nyine n'igiye waya gutegeka uritwa nde wipampa ucaka kuvuga cyane inde Rovian Vandam urajya kuzana Vandam aravuga agakombe kamwe abonye akazayikazi nkaho twamuhigishije uwo mupira wacu rwaye byinshi ariko na Ferwafa none gasitegura niba gusi barasohoya amategeko azagenga competition y'umwaka utaha ntabe mu nyandiko gusa ntabe mu nyandiko umutoza ajye kwihisha abantu ananiwe kuvuga amategeko se wagize ngo wabakiyibuka uraza kumva reka duhere kuri muhaji nawe nayazi
Ndiye ndishimye sana. Icyambere na mbere uri apen kipe nkuru. Gutsinda kipe nka APR birashimisha. Kubitira nk'iki gikombe ndibaza ari gikombe gikuru hano kugitwara ni ibintu bishimishije. Urebye polisi maze kuba ikipe y'ibikombe, ibikombe bitatu tumaze gutwara byikurikiranye, urumva kuri njyewe n'ibisanzwe. Nta message nabahaga, ariko buriya abafana sometimes ntago batanga respect. APR ni ikipe umuntu aba yarakoreye atari nabi, ntago ari ikipe navuyemo nabi, so ntago ukuntu bakitinga ntago ariko babikwiye. So nanjye mpagomba kubereka ko ntago umupira ukinirwa hanze, ukinirwa mu kibuga. Umuntu yavuga ko ushaje ufite imyaka 30 umuse ubu Cristiano yaba bimeze gute? So nawe bihuriye ibyo ngibyo. Urebye dufite ekipe nziza, dufite ekipe nziza, dufite abakinnyi b'abagabo. Ntago mvuze ko ni umwaka ushize itari nziza, ariko dufite abakinnyi bakuru bazi ikintu bakora. Ndibaza ko namwe mwarebye match, nubwo hari abatakinnye kubera ibibazo nyine by'aba etranje, ariko n'abari barimo babonaga ko byari byoroshye bitewe na match twakinnye Uganda. Ubu tumaze kumenyana na kibazo njye ntago ibyo ngibyo na buri muntu wese ashobora kuba ari wenda umukinnyi wumva babaye benshi byamukomerana, ariko njye baba bampaye challenge kuko nakinumamo na kinnyi hanze nakinnye n'abakinnyi benshi. Ntago nibaza ko niba bagira 20 twahangana. Icyambere ni uko wubaha akazi kawe, wabona n'umukinnyi uje guhangana nawe hari icyo akurusha. So nawe ugomba gupruva umupira ntago n'amagambo, umupira ni ibikorwa.